Bisanze hano. Iki ni ikibazo. Mama. Mama. Wirebe. Mama. Mbega ibintu byiza! Madamu, ngwino hano urebe. Ibi nibyo nahoze nifuza. Musigaye mukundana, abana banjye, mujye mukundana. Ibintu nibyo mba nshaka mu buzima rwose. Madamu, Duhamagariye iki? Mwabibonye ibintu byiza, mudamu. Ubu ngubu amanda asigaye amahane na saa tanu uruhurane abana beza gusa. Ubu ariko ubu ngiye mu kazi, ariko Amanda rwose nta kintu azakubwira. Oya, uyu mukobwa mugomba kumwitaho, urumva? Ariko mva Louis, jya wigira umwana, ariko umenye ko ari mushiki wanyu uyu nguyu. Kandi ubwo ngubwo Sundi iki gihora mu myenda imwe, ntabwo mujya mugihindura irimo. Sundi ucyambika. Wumva ikintu kimwe isobanura naguca. Muzese mumwambike indi myenda. Kandi wabona ariwo uzayigura. Okay. Mva nkubwire papa, aho kugira ngo ugure iki ngiki Umva neza. mugabo mwiza rwose. Yego, madamu. Amana. Ubwo mama uragikora. Uyu mwana ni umwana nk'abandi, ariko umwangira iki, Louis? Urabona mukuru wese asa n'abatamushaka. Ariko si umva madamu, sibyo? Amanda muzasigarane, ndagiye ubu ngubu ngiye. Gisigara hano muri uru rugo. Se wakijyanye mukajyana. Oya madamu, usigarane n'Amanda wowe, nta soni. Amanda agomba kuguma muri uru rugo, uyu rupfu ngo avemo. Njye ndakubwiye ngo akoze papa, abakobwa basiga baza kunsura bakavuga ngo impumyi ni yahehe. Ureba Amanda, umeka umwana kimeze gusa. Nanjye ndacyishyura. Okay, noneho bayi, sibyo? Ndagiye. Ego, ego, mugabo mwiza. Nuko Amanda mumurebe sa. Kuzamura ingamba. Rata mama, mfite ikibazo. Nuko nanze kurogera papa kuko nabonaga ko agiye ku kazi, ariko nanjye ntabwo nsobanukiwe umukobwa uwo ari we. Arangaha amara iki muri urugo rwacu? Nyine njyewe na Ese undi mwazakijyana? Nimba mfite isesemereka. Yase ntabwo nanjye ngukora. Ariko nanjye nakujyamo. Ubwo Oya, mutarwana. Bakaba barakudishye rero. Ndi ni hahandi. Hanyuma mama, ni gute mushiki wacu yaba ari mushiki wacu bikageza aho ansanga hari akampawundi? Ananiwe bigeze hariya, ngashaka amazi. Ariko nyine nari nabwiye umukozi ngo amwiteho, ubwo umukozi nyine niwe utabikoze, ariko ndaza kumwitaho, tuza Okay, pe. Mama, nta kibazo. Ni mushiki wacu. Umfashe ariko uransekeje, uzi ko nari nibagiwe? Uzi ibintu biri muri uru rugo? Bigenda bite? Umva, ubu ngubu tuvugana umugabo yazanye icyana, igikobwa, niba ari icyo yararuje hehe, bakazambeshya ko ari impumyi. Ni impumyi dore nagihereje amafaranga nke mbona ntabwo kiyafata ngo ni impumyi. Ariko ubu ngubu byashatse kugenda bukirukanye, navuze nti kigende, umugabo arangarangamira neza ngo kigume aho ngaho. Ako kamanze nkubwire, urareba ukabona uko mukize gutya, eh? Uko mumeze gutya, mukwiye kugira ngo ibishe byose ari mwebwe bize biruhukira weho bwira umugabo Byose wawe bijyana. Ibyangwa unanamutegeka ahubwo. Ubwo sinzi ukuntu muzabigenza nyine, wowe ukoresha imbaraga zawe umutegeke, n'ibyanga nyine uzamwihorera, umurere nyine nk'uko bamukuze nyine. Ndaje mbimwereke rwose. Umugoroba uze kuza uherekeze cyane umwana ujye kureba cya kintu. Yadewe. Wakigo rya ntabwo ahubwo ma gutinda kugenda. Meze bite? Bite mwana? Ikigo rya ruri. Jacques zadusuye. Ahubwo man, nawe wajyana nawe, gerekeza se tugere mu kabyiniro hariya hirya. Ibyana hariya hirya. Tugiye kwirebera ibyana. Ako nta kindi kiganiro mwebwe mwembi mujya mugirana kitari abakobwa? Hano hori. Ndi imbwa kuko nakunda abakobwa. Ariko ubukwe bwawe busateza. Ako hori n'imbwa gusa, wazapfura n'imbwa. Rero mva, imyaka yawe ugezemo wakayitondera, ukagenda gake. Bakobwa, Kuko twigende. urashyushye, urashyushye, dore nonaha aka ngaka. Bakobwa, twigende. Ni umukufi ndawuha chérie wanjye, ntushaka ujye kundeba. Umva, nta kibazo. Mbonye impano ndamuha, woramuha iki? Shaka ko Zara nguhitise. ku gatelefone aza bakamuha. Yego, imbwa gusa. Urugendo rwiza. Imbwa gusa, hori n'imbwa, uzapfura n'imbwa. Sindi bakaba uravukana. Sinzi niba munavuka, ntiyapfa gusa. Urugendo rwiza. Mwiriwe mama, akira mfashe ino bag, numva nanaruse. Harimo iki se mwana wawe? Irebera ibirimo. Iki mwana wanjye? Se mama, ibi byo wari ubiherutse? Shyira mu nzu mama, bino nabyo ntabwo twari tubiherutse kubirya. Sha, Imana ishimwe nyine. Ahubwo ma, reka nze nicare kuri utu twatsi. Ese uri ubu ukiri he kugira ngo use mufashe, uze ufashe imirimo? Ubu se uba ureba tuba turi mba ndi gushaka ibyo kurya, mukuru wawe aba yagiye gushaka ibyo turya, wowe uba wagiye wica Mama, ikijumba nirira bavanye Ikijumba bakuye he? Mbese mu muhanda ubu ngubu urabona nabonye uko njyewe none nari ndi gutonora ibitonore. Nta kijumba se gihari? Ariko ubundi wazajya wirirwa wirukanka, nurangiza uze ubaza mama ibyo kurya, wowe wajya ujya kubitoragura nk'uko abitoragura. Ndabitoragura se mu mashini? Kera reka nkubwire wa mukobwa we, dore mukuru wawe aba avuye gushaka ibyo turya, none wowe uba wiriwe ubungera. Umva wowe, ibyo ngibyo ndabihaza. Kugira ngo ntazaza nirwa mbungera, uzamanze unyereke papa. Sha, wa mwana we, ni ukuri ko Imana unteye agahinda ubu koko mama. Mama, ihangane se, azajya yirirwa aguteza ibibazo. Ihangane mama. Mama, ajya areka kutwirataho. Oya, ntabwo ari ukubirata, ariko reba nzajya nirwa mbashakira Mama, ibyo kurya, ihangane, nirwa byihorere mu ibyo muhanda. ngibyo. Sha, njyewe nteye agahinda. Ihangane. Bisa turya ibijumba byo mu muhanda. Ese muzajya mujya Mama, mu ihangane, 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 Sha, njyewe ceceka. murambabaje. Nareka kugutesha umutwe. Sha, Ihangane, uriva, mama. umva. Ihangane, ihangane. Shajure. Eh, mana we. Uraho mwana we? Arega wa mwana we, hari twangombwa ndimo nduzuza ahangaha. Arega mba ndi kugira ngo ejo ubeho neza, kuko ntabwo nakwirirwa nicaye nyine gutyo gusa natari mu kazi. Niyo mpamvu ubona mpora ninaniza kugira ngo ubeho, mwana wanjye. Nyine papa, mfite ikibazo. Ufite ikibazo? Ikihe se kibazo kandi, mwana wanjye? Papa, nyine mfite ikibazo cy'amafaranga. Nari ndi kwibaza ikibazo cyakubayeho, ikibazo cy'amafaranga, kuko nicyo ufite cyonyine. Se ayo mafaranga se urashaka kuyamaza iki? Nyine ku ishuri dufite ikirori cy'abanyeshuri. Ikirori? Urashaka nkangahe se, mwana wawe? Mwana wanjye, urabona amafaranga uburyo yabuze, 60 ni menshi. Cyokora urabizi rwose, umwana wanjye, ndagukunda rwose, ndaguha 50. Nta kibazo papa. None se ubwo ntawaguherekeza ku kigo kureba icyo kirori? Oya. Ntabwo bisaba ababyeyi. Nta kibazo mwana wanjye, ntuhangayike rwose. Gicucu gusa, aho mba nakubwiriye ngo ujye muri kiriya cyumba, narakubwiye ngo urumva, niwongera gusohoka muri kiriya cyumba nzakwica, nta soni, subirayo. Ahubwo ubwo mwe muri abakobwa, dore umukobwa mwiza. Aba bose ni abagore banjye. Abagore se Turakewe. Tugende. Ababonye abagore banjye. Reka mbabwire, umunsi se ko mfite chéri? Turabizi. Natwe turabafite. Hari undi satani. Natwe turabafite. Sinjye. Si ibyo mbabajije. Yagukujeho. Nyine ibyo ntabwo dukeneye kubyumva. Yego. Ngaho tubwire, ngaho vuga. Nyine Vuga se. mfite big, nkaba nabasabaga inkunga ngo muzamfashe. Twebwe nta mafaranga dufite gusa, twese tubona amafaranga. Ariko amafaranga si ikibazo hano kwa Nera. Amafaranga nzayabaha, ahubwo nimumbwire niba muzaza. Tuzaza twinywera, tuzaza twinywera. Tuzaza. Tuzaza inzoga tuzinywa. Ariko mujye mugabanya. Aneti! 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 Papa, nari mbitabye. Bite Shavino hano? Bite byawe? Wari urize? Nari ndi muri salo ndimo kuyaka mu. Vayo hano, vayo hano, vayo hano. Ibi ni ibiki mbona? Kanza n'agatebe, papa. Zana intebe hano mwere. Nibyo koko imvura ingana na se. Umuhungu, reka tuganire. Nagira icyo mubwira, sibyo? Ibi ni ibiki bikuri ku mutwe? Ibi ni ibiki mbona? Ibi ni ibiki? Ese papa, sinyo. Ndakubwiye ngo urumva. Ese papa, sinyogosho. Okay, iyo nyogosho urumva? Ndavuze ngo mu kanya gatoya mbone baguharuye agapara. Urabona hano ukuntu hasa? Urabona hano ukuntu hasa ku itama ryawe? Urareba? Nsange mu kanya hasa gutya. Nta soni, birara gusa. Ariko mushiki murumuna wawe azagira kuza yinjiza abakobwa muri uru rugo. Ako, uru rugo rwanyu mwarubonye iki? Mba ndi mu kazi, mwe mukifuta uko mushaka. Papa, basi nyihangane. Nyuka arambona ngenda mva nkubwire. Nagice ubu ngubu. Papa, wambabariye. Okay. Reka ngutume. Urumva? Amanda ari kubunda ameza ate? Papa, Amanda ameze neza. Mbwira neza utarira. Amanda ameze ate? Amanda ameze neza. Amanda, none aha ngaha ndashaka yuko buriya umuntu w'umukobwa agira ibibazo byinshi. Yego. Ndashaka yuko ujya kumugurira imyenda. Papa, icyo ni ikintu kigoye. Ibyo nagombaga kubibwira nyoka, ariko ni wowe uhari none aha ngaha. None se gute umuntu nkanjye w'iniga wagenda nkagura imyenda? Iniga we, ariko se kuko mana yanjye. Papa, Iniga. basi mbabarira. Iniga. Ako birumva ko bigoye umuntu w'umuhungu kujya kugura imyambaro y'abakobwa, urumva ko ari ibintu bigoye pe. Ubwo uraza kumbwira iniga icyo ari cyo mu kanya. Papa, basi reka nkwereke ikintu cyakorwa. Iki? Reka dutegereze mama, n'ubundi yari yagiye mu gasoko ka feke, najya i Kigali nibwo azayiza. Fata imodoka. Ngiye kuguha amafaranga 100,000. Urimo gukanga. Wifate nk'uko hagarara. Nakubwiye ngo natugusha ingenzi kugura. Ntabwo nyine ahantu barimo bagushyira. Uko kimeze gusa. Uko kimeze gusa. Promosiyo mbega imyenda rutura mwana we yari 300 none abaye 200. Muze mwigera kwigira n'ubuntu. Iki Dias? Ntabwo kidiya. Promosiyo. Nangahe raza? Kimwe ni 50. Imyenda yaguraga 500 baye. Harimo urusenda? Sinjya ndya urusenda. Ikomereze mama. Promosiyo. Karibu kiriya. Promosiyo. Se mama wowe ubundi aka gasuku urabona atari akafeke. None baye 500. Umusore urabona harimo iki? Ariko urabizi kiriya birimo byose, birimo byose rwose. Kandi ntabwo twategereza ko wawe cyazaza. Kiriya byose birimo rwose. Umugore atagucika ukamukubisa ugatamba. Dore no busharupe turabufite. Kiriya rwose wakajyanye. Twagabanya ibiciro twabishyize hasi. Kose kuko bite byawe kira hasi nyine. Karibu kiriya. Kiriya koko mwanguriye. Reba n'aka gapataro. Iyi pataro muzi ukuntu yitwa injurugutu. Iyi ni injurugutu rwose. Nizazi nizigezweho. Kiriya mwangure koko. Kiriya mungure rwose. Ko mama. Biziranga turumvaga wazingure. Nakubwiye ngo ntabwo twaje hano guhaha. Kiriya mwafashe mukangura kuko nanjye ngarakora ndya ku mafaranga y'abakire koko. Kiriya mwamfashije. Promosiyo. Imyenda yari 500 none baye 300. Ari kumwe nawe. Karibu kiriya. Kamanza ngurimwe. Bite siste. Promosiyo. Izi nkweto zawe se turagwanga. Hano ni imyenda irahari iciriritse y'amafaranga make. Ibi byose turagwangana. Yari 500 none baye 300. Ariko ye yana 500. Mafaranga y'abakire ngiye kuyabona. Promosiyo. Iyi myenda yaguraga 500 baye 300. Umukobwa mwihorere nagareba. None se nabarangira umuntu wabasha kumusengera akareba umuzaze kwa gatanu murangi. Umusege hakahera. Reka ntabwo tugira umwanya mu ibyo ngibyo nese. Nta hantu tutavurije amaso yanze guhumuka rero ibintu byo gusenga ntabwo byakunda. Ariko mwaza. Kandi yakije. Reka dukomeze ubwo nitugukenera tuzakubwira ko ibintu by'amasengesho by'ibyigiza bibi. Ibi nangahe ibintu by'abagore mana yanjye papa nawe aba yanduye. Promosiyo. Iyi myenda yari 500 none 300. Ibi byose tuguhereza ngahe? Ibi byose murama amafaranga 2000. Mwijyanire. Ka byose tumutware. Mutware n'ibyisi. Hewe data wediye ku mafaranga y'abakire be. Erererere. Okay. Amafaranga. Promosiyo karibu kiriya. Okay, akira. Mwese muze mu apa mafaranga y'abakire abonetse. Nibi byose ninyogezo ndabongeje mu gihane byose. Nibyisi nzaje kurangura narangurije. Nibitagukwira muri akazi kawe. Twita. Fashe mwitabe telefone. Allo? Sheri uri hehe se ko ndi kumanuka mu muhanda aje tugahurira? Umva nyine Rubu yari yakubwiye yuko ufite akarori. Nyine manuka duhurire hahandi duhurira nta kibazo. Abagore banjye baranyotera. Inyota tubishe, icyaka kiba kitugeze hafi, wowe zana amafaranga. Inzoga zirahari, inzoga zirahari. Akawe mani. Wasaranye wowe. Munywe, inzoga zirahari, ntabwo zabuze. Inzoga turazinywa. Ziba zirahari, ni ikirori. Murimo muraseka, sinzi ibintu mba numva murimo hirya. Mwana, urandeba igihugu. Ese ko utatubwiye? Faruwe. Ese utavuga ikintu ubu? Santana kwa Musizi. Santana, okay, kaze. Muhamagare kuri phone umubaze aho ageze. Nibyo, nafashe ibyo phone yawe. Wenda kuba telefone yanjye irimo amayinite. Wenda ubona hari ubu ari muri ubu bukobwa harashayitse mu ibaga yawe. Gakurikira umugore uretse. Hello? Maze aho ageze, ikirori cyashyushye, mube munywa mwebwe. Hello? Twumvishe rawe navuga ariko. Hello? Munywe. Santana, vayo mwana, ikirori cyashyushye. Uzi yuko nari nibagiwe kukurinda, eh? Mube munywa. Eh, ewa natebuka tu, araje. Muzi yuko n'amacupa ari ayanyu. Chéri yaje, yo chéri.